Reka tubasuhuze cyane inshuti zacu mwebwe mukunda kudukurikira mwebwe mukunda amafilime dukora. Njye nitwa Eric umukunzi wa Tasha. Turi muri shooting y'ama episode agomba gusoza season ya mbere. Ndi kumwe n'abakobwa beza cyane babiri. Nibibwira abadukurikira. Amaziranye nitwa Sharoni nyina mu nzozi z'urukundo. Nk'umu diaspora. Yes, nk'umu diaspora. Yego, mujya mubibona nyine ko avuye kwiga hanze. Ni umukobwa wirya cyane nyine. Okay, ndi kumwe n'undi mwana mwiza cyane noneho cyane useka amasara gaseseka. Yego, wibwira dukurikira. Nitwa Diana nyina mu nzozi z'urukundo nk'umupolisi. Yego, yitwa Diana nkuko yarabibabwiye ni umukinnyi mushya ugomba kujoininga inzozi z'urukundo already yamaze no kuzigeramo. Ubu nyine turi gushootinga mugiye kubona ama episode asoza season ya mbere tugiye gutangira na season ya kabiri. Ni iki mwakizeza abantu badukurikira season ya kabiri izaza imeze gute? Of course bagomba kwitegura yuko igomba kuziruti izayibanjirije kuko nundi umwana iyo akura azamuka agenda aba mwiza kurushaho. Ndumva waramenye ikinyarwanda. Okay, Daya, nkuko wabibonye nkuko shooting imeze urabona season ya kabiri abantu bakitega iki? Sha bitegura ibintu byiza cyane pe bashonje bahishiwe cyane. Mbo ni umupolisi Diana mu mwitege muzajya mubibona cyane. Tugarutse gato ya kuri Sharoni ariko Sharoni ngo wasajije abahungu b'i Kigali barasaze ntabwo mbizi ntacyo mbizi abafana muri comment cyane bakunda kutubwira ko uteye neza barabibona ntabwo mbizi wowe ubibona gute? Nanjye niko mbibona nyine mama n'Imana iduhuje byose ziyijijije. Narabizi ngira ngo wabonye ukuntu aba ari kwiyemera kuri seri. Urabizi nawe. Hanyuma ndashaka kubabaza utubazo bigendanye n'abakinnyi dukorana sibyo? Mbonye reka ntangire mvuga Diana wenda mbwira abafana bacu uko biba bimeze. Mbo rero abafana bacu iyo turi kuri shooti iyo turi kuri sete nyine turi gushootinga Diana gutya mubona yirya aba yarushijeho Diana sibyo? Gahondere Diana? Sorry Sharon gutya mujya mumbona ari kwirya nyine iyo turi kuri sete baba yarushije ako by the way nago nirye cyangwa nuko uri kwitwara nk'umu diaspora nako kaba karimo ako niko ntimeze mu buzima busanzwe. Urumva rero afite iramwemerera kwirya. Ese wowe waba uri umu diaspora noneho umukobwa ukabura kwirya? Ibaza umuntu uvuye muri Amerika mani ifite ifaranga rye none amere nk'abandi se abe mukesha. Hanyuma rero Diana nawe nkuko mubona agera kuri sete bwa mbere abakinnyi bavuze ko aseka neza cyane. Naseka turebe. Nkuko mubibona nyine ni iyi modu tuba turimo iyo turi muri shooting turasabana kuko nyine turi umuryango. Turi umuryango namwe mudukurikira nyine mujye mu muryango nkuko mudukunda mujye mukundana no mu buzima busanzwe. Birafasha nyine bituma umuntu atigunga ushobora kuba ufite ibibazo none ejo bigakemuka. Birango nk'uko bajya babibona muri filime Eric nkanjye ndi umuntu w'umukene nyine uhorana ibibazo ariko kubera Imana ibintu byose birashoboka bizarangira sibyo? Hanyuma Sharo ugira umukunzi? Yego ndamufite. Urabufite? Abahe? Ntabwo ari ngombwa. Daya wowe ugira umukunzi? Ego ndamufite ni umusitiyu. Ntabwo ari amagweje. Ntabwo tuvuze yuko abantu ari amagweje. Uyu njye mvuze ko umukunzi wanjye ari umusitiyu. Kubera ko Tasha yanze Sharoni yanze kutubwira sha Tasha yarantwaye kubera ko ari umukunzi wanjye urumva nyine yarantwaye. Buriya Sharoni kubera ko yanze kutubwira umukunzi we ahaba buriya ari mu bwoko bw'igweje. Yego uzi ko bagutambikana wafungwa kano kanya. Mbo reka dukomeze ndashaka kubabaza
urabona iyo umukobwa yinjiye muri sinema hari ibintu bajya bavuga ko abagiye konanirana ni iki mwamubwira iyo turi gushooting umuntu wese ufite inzozi cyane cyane ku bakobwa uba wumva ko iyo yinjiye muri sinema abagiye mu bintu by'uburaya abagiye konanira famiye Sharon dutangirire kuri Sharon ni iki wamubwira ikintu navuga ngaho ku bantu bumva ko umukobwa ugiye muri sinema bagiye kunanirana ubundi umuntu uwe ku gitike iyo agiye mu kintu abazi icyo ashaka rero kunanirana k'umuntu ntago numva ko bikomoka kuri sinema kubera ko right now nta kintu gihari gishobora kugaragaza ko twananiranye nese ukimbwire okay ubwo rero ababyeyi cyangwa buri muntu wese ufite impano ntakumve ko kubyinjiramo ari kunanirana umuntu niwe wikontrolora ku gitike kandi nta kidasanzwe tuba turimo n'ubuzima busanzwe hanyuma daya wowe ubibona gute nyine bariya bavuga ko iyo umuntu yinjiye muri ibi bintu bya showbiz wenda katuvuge sinema kuko niyo turimo ubyumva gute ku buryo wa mubyeyi uzitira umwana we wa mwana wifuza wanga kujya mu bintu ngo nyine kuko abazi ko agiye kunanirana cyangwa gufata indi mico we wabibonye gute ku buryo wa muntu ufite impano wagira icyo mubwiye Okay ngero si mamanya nabyo gusa nyine ahantu hose umuntu ashobora kuhandurira cyangwa se akaba yahabera ikirara nago muri sinema ariho umuntu ya avuga ngo yandurira kuko urumva ni ibintu baba baguhaye gukina naga ari ibintu by'ubusanzwe gukora ngo wenduje kubyerekana nibyo ni ibyo dukina ni ibiriho Niyo mpamvu rero utavuga ngo umuntu aje kubikirara kubera yuko yagiye gukina sinema. Nje naga ariko mbyumva nyine. Ikirara ahantu hose umuntu yabikirara bitewe naho ariho hose. Cyangwa se bitewe n'imico nyine we yavukanye. Naga imico yavukanye wayigenderaho. Naga imico umuntu yavukanye aba yarayivukanye ariko ukagenda akura naho agenda ajya bituma ashobora guhinduka cyangwa se bitewe n'abahura nabo. Iyo turi gushotinga muba mubona bimeze bite nyine abakinnyi dukorana ese muba mubona harimo urukundo cyangwa nta urukundo ruba ruhari kubera ko ikinanye n'umuntu once ejo mukongera mugakinana mukora nyine ibintu mwumva bibarimo kandi bafite inyungu mwese of course urukundo ruba ruhari Sharo ukigera kuri set bwa mbere wabonye ko urukundo ruhari sorry ndikubitiranya kora ko mujya gusarega mwese muri beza cyane ndaya ukigera kuri set bwa mbere wowe wabibonye gute nigera kuri set bwa mbere nge ntago nigeze mbumushitse cyane banyakiriye neza naje nsanzwe wahise wisangamo nje ndambirana kubona kisanga ahantu natubwire ahantu yakuye experience kubera ko yaje atwika daya tubwire umva izo mbaraga bazikuye hezo kwisanga mu bantu hari imbuga nkoranyambaga atubwira ati nkoresha no ruguru nuru nirwo rwantinyuye kumva ko wenda nishobora kujya imbere ya kamera bikangora Umuna twari kubigarukaho ko mugomba kubwira n'abafana bacu badukurikira imbuga nkoranyambaga mukoresha kugira ngo bajye kuba followinga banabaha akazi nyine mu yandi mamovie yego nkuko nyine bari babibabwiye ko turangwa n'urukundo kuri seti ni nako wowe umuntu ufite impano wagakwiye kuba umeze ukumva ko ibintu giye kujyamo nyine ni umuryango cyane cyane hano muri sinema ni umuryango wose ukujya kwicuruza si ukujya kurumbira ababyeyi oya niba ufite umutima wo kugira icyo ukora gikora ubikorana urukundo ndetse na discipline tujya tubona abakinnyi benshi bo mu Rwanda discipline bari nkeya nibyo rega njyewe ntago mbifata nko kuba discipline ari nkeya kubera ko ni ibintu baba bari gukina ntago ari ibintu biba biriruye kandi hari abarimo inyigisho nyinshi kuko ni ibintu duhora nabyo mu buzima bwa buri munsi rero abantu bafata muri Rwanda muri kategori yo kuba ari indiscipline kandi ntago ari kubemeza mu by'ukuri haba harimo inyigisho yego mbo daya nkuko ugikoresha imbuga nkoranyambaga cyane ndabizi ndanagukurikira ndagufollowinga n'abandi bagufollowinga ubundi witwa gute ku mbuga nkoranyambaga nitwa Diana n'ubundi ahantu hose yego
nkuko ukoresha imbuga nkoranyambaga cyane ubona abafana bakwakira gute bari abagukurikira ku bigendanye n'ama video posting abantu bakwakira gute okay ariho abakira ibyo nkora bakabyakira neza hariho nabantu baza batukana akaba yumva yaza nyine agutuka nta kindi kintu rero ibintu byose umuntu abagomba kubyakira nyine uko bije ngo tubisanishe na bya bindi byo kuvuga ko ibyo umuntu ari gukora muri societe biba bitandukanye nuko ameze mu buzima busanzwe biba bitandukanye cyane kuko uyu munsi ushobora gukina uri umwicanyi cyangwa uri igisambo ariko mu buzima busanzwe uri wa muntu unatanga karisita kwa padi sha cyane n'undi nanjye nshobora kuba nyitanga nisi kuseka cyane n'atatanga ukaristiya nacyo nkijeje oya oya wenda si kwa padiri ako ahandi ndasenga nyine ndi numuza usengera muri hedi oya byo ngibyo reka tubireke oya okay reka tubireke ibyo ngibyo ariko nyine wumve yuko nsenga mfite ndanaririmba muri korali yako numbwire ngo ndirimbe shara agomba kuturirimba ngo byabo urumva murimba muri korali ahubwo nagere turirimbe okay nta kibazo ngo naturirimbira tuzaza kubibereka mbo hanyuma mbo iyo umuntu afite impano byanze bikunze hari uwo abareberaho sibyo uri kongorera ndesha uri kongorera ndi urumva iyo umuntu afite impano byanze bikunze hari uwo abareberaho shaka nko muri sinema nyarwanda ninde muntu ufata nk'icyitegererezo nyine wowe wumva wagira ku rwego nk'urwe cyangwa ubona ibintu akora bigushimisha okay ntago nanaming izina bwe ngo runaka ariko harimo nyine abakinnyi ubureba nyine ukabona barabizi nda yawe hari uwo ufataho nk'icyitegererezo ubundi uvuga ati nakora nk'ibye cyangwa nawe ukora ibyaha oya njye nkora ibyanjye njye nirebera ni nabyo byiza burya iyo umuntu akora ibintu bye nyine akaba nk'uko mubibona nyine abakinnyi bari kubarangaza turi muri shooting ubu abakinnyi bari inyuma turi muri shooting muratwihangane nk'uko yarabivuze ubundi iyo ukora ibintu byawe ni byiza kugira umuntu wireferaho ariko iyo ukora ibintu byawe bigufasha gukomeza pushing kuko hari igihe wa wundi ureberaho agira hagacika intege wenda nawe bikaba byaguca intege akakwereka ko byamunaniye ariko iyo wifitemo iyo motivation yo kuvuga ngo ni njyewe ubwanjye urakomeza ukabikora sibyo noneho ndashaka kubabaza ubundi mu buzima busanzwe sinzi ko muri bukinsubize Sharon ukora sinema gusa oya nkora sinema gusa nkora n'akandi kazi daya nawe niko bimeze njye nkora iyo bwabaga umukobwa wacu nuko ameze noneho ikindi nshaka kubabaza sinema yatunga umuntu mu Rwanda birashoboka cyane daya nawe niko byemera Sharon niko mbyemera noneho abantu benshi bashoboye muri sinema okay ariko ntago yego ntago amahirwe bareba buri muntu wese bishobora kugutunga mu gihe kitari gitoya yewe ndabikagutwara umwanya ukabikora ikintu kiba kiriho no kudacika intege ugakomeza nyine ugakora ugakomeza ugahangana ukahatana ukihangana hanyuma twavuze ku bintu by'urukundo turirukanka cyane ndashaka kugarukaho gatoya nkababaza akantu gatoya daya iyo uri kumwe n'umukunzi wawe yego ibintu ngiye kukubaza wabitekereje oya ntabwo nabitekereje iyo uri kumwe n'umukunzi wawe ni icyo akunda kankunda yego ukunda surprise ndazikunda ariko niyo wazineguza ntarebe ngenzi guteguza ni wese wuri umukunzi wanjye nyine nari ndi kukubaza gukunda surprise byonyine ndazikunda
Shari wajya gusurprise. Kiba ikibazo nuko wajya kunsurprisinga ugasanga ndabizi. Gusa ndabiguhisha. Ko wabimenye mbere. Endijijisha. Hanyuma Sharon we yatubwiye ko nta mukunzi agira. Yes, wenda mufite. Aramufita neranye tansenyera. Nzi kutumbira ko yakarigwe ejo. Ese mwamesho ninze. Oya nagarigwe ejo nawe wivuga nabi nagwe. Niba mufite abakunzi mwizera koko. Ubundi mwamuvuze. Vuga izina ry'umuntu ko. Nibanga ry'umukunzi wanjye nagabikonda. Nuko abakobwa b'i Kigali bakundana nyine ntabwo bigoye ko yaba proud yawe. Eh? Bigoye ko umukobwa w'i Kigali yaba proud y'umusore akunda. Ntabwo ari cyo bivuze. Kuba yanze kubivuga nawe kuvuga izina rye ni umutekano we. Ni umutekano we niko nabivuga. Ubwo ni ibanga ryo mu rukundo. Oya ntabwo ari ibanga. Ntabwo ari ibanga kuko. Nyine okay harabo nagashaka kumushyira abantu badakunda kuba public gusa nanone biri biratandukanye ushobora kuvuga ko utamufite kandi abizi kahari bikamubabaza ariko kumuvuga nyine abantu bose babyumva we duwende izi kuvuga izina atabikunda ariko ngo nta mukobwa w'i Kigali ugikundana n'umuhungu umwe ntacyo mbiziho simba arimo nitandukanyije namwe nge ntabwo ndi uw'i Kigali Rusizi ku Nkombo ariko uri Rusizi ariko wapi mba naje nyine gutyo mba navuye ku Nkombo subize se ko mba naje urimo uratubeshya oya mba naje nje gukina gusa nta kindi ubundi nkahita mfata agataro nkigenda bo hanyuma turi gusoza ikiganiro ndashaka ko mutubwira buri muntu wenda ku buzima bwe uko wisanze muri sinema uko watangiriye naho wavukiye kugira ngo byibura abantu badukurikira babashe kutumenya. Hi, ni umukinnyi bita Agape. My name is Agape Tuderanza. Yihangane. Yes, turi muri shoti ni ngombwa. Bayan, ndashaka kukubaza mbere yuko wisanga muri sinema wavukiye hehe ubuzima bwawe duhe nk'agasamari nyine muri gahunda ya tumumenya. Ndi kubitiranya mu mbabare Sharon tubwire aburanye izina rye pe none se sibyo navukiye Nyagatare nze nyine nza Kigali nisanga muri sinema ntabwo abakobwa bajya bakunda kuvuga imyaka yabo sinanayibabaza niko bimeze imyaka sine myinshi imyaka ingahe myinshi bwo hagati ya 23 kugeza kuri 30 irimo hagati okay noneho birashoboka vuze hagati yahereye hagati ntabwo mvuze aho itangire hagati no hagati noneho mbere yuko wisanga muri sinema byagenze bite ninde waguteye izo mbaraga niba waravutse kuko ari impano yawe sinema winjiyemo gute okay ndabikunda ni ibintu nkunda muri njye nta muntu waneye imbaraga ni byo ubwanjye wimotive hanyuma urashaka kugera hehe muri sinema nyine ubwo wumva inzozi zawe ari izihe urabyumva n'ubundi nshaka kugera kure cyane nkuko buri muntu wese nyine aba yumva yifuza iterambere rya buri munsi kure cyane tugaruke kuri Diana mbere yuko wisanga muri sinema wavukiye hehe nyine uratubwira aho wavukiye n'aho uri aka kanya kugira ngo abantu nyine bakubashe kumenya navukiye Kayonza nanjye sinzi ukuntu nisanze Kigali naje kubikamya birabeshya isura yawe ntabwo ari umuntu waje kubikamya nitendetse abasore baragusariye bigendanye n'inseko yawe oya barasaze se ubwo ngubwo urumva baba bakimeze neza nta muntu nigeze nsaza wisanze muri sinema gute rero kugira ngo uyu munsi uba uri gushutinga byagenze bite unatubwira aho wifuza kugera nyine muri sinema shanjye baranzanye naje ku igare nisanga muri sinema banze kuvuga aho batangiriyeho bose noneho urifuza kugera hehe nyine urumva ari iyihe ntambwe ushaka gutera nshaka kugera kure heza kubana nakikorera wenda
Shaka kwe. Nyanga na bakinyi barimo barabarangaza. Ariko reka dubire dusoza ikiganiro. Cutting a bra. Numeze iki? Tujye nzajya nikorera nyine. Hanyuma rero reka dushimire abantu badukurikiranye, turi gusutinga nkuko twabibabwiye. Tuzajya dukora ibishoboka byose kuko twabibasezeranyije season ya kabiri izaza itandukanye cyane na season ya mbere. Siko bimeze? Cyane. Abafana bacu rero bakomeze badufollowinge. Sibyo? Bakomeze badufollowinge, subscribe, comment, share, nyine badushyigikire babone ibintu byiza byinshi nyine tubahishiye. Turabasaba inkunga yo kudukurikirana no gukora share, comment, subscribe. Yego, nkuko babivuze rero, channel yacu ni Indoto Zanjye TV, filime ni inzozi z'urukundo. Mukomeze mudushyigikire, natwe tuzajya dukora uko dushoboye kose kugira ngo tuyibahe nkuko mubyifuza. Mujya mudushinja gutinda, ariko tuzakora ibishoboka byose season ya kabiri izaze, tuzabaha umunsi tuzajya tuyisohoreraho. Mwakoze cyane rero kudukurikira, natwe reka dukomeze shooting. Vuba aha ngaha murabona ama episode asoza season ya mbere. Yakatinze.